Haya basi, mambo vipi, bimeze bite? Aracyari wa muhungu wanyu mukunda cyane, bamwita nde? Cobra. Tugarutse kuri channel noneho yitwa ngo iki? Wa Kwetu TV. Hey, ya cyane bagezeho filime z'inyarwanda ziryoshye, uwayigezeho ahita akanda subscribe. Filime nayo tubazaniye yitwa ngo iki? Katurore. Hey, bayita Uwarusomye uruki urwishigishiye ararusoma, ni mu mpine. Hey, guhera kuri episode ya 12 kugeza kuri finale. Erega Cobra nababwiye ko nzabazana ibintu byiza gusa. Ewe data we, ayiga data. Uwayanditse bamwita gwiki? Kaze mubereke. Uwazanye inkuru bamwita Uwiringiyimana Damuru. Niryo hoho, niyo hogoza, nicyo kibasumba n'amaso y'inyana, amazi ya nyanja, amazi ya teke, icyuki. Uwo nguwo ufite igikombe bamwita Damuru ho. Rero ngenda Valisi ampamagaye mpuruza, buriya urumva ni ikibazo. Ati nagira ngo mpite ngenda kuva rero ampamagaye kuriya mpuruza ni ikibazo katore. Nawe bitekerezaho guhamagara ari iki? Sasa uwayanditse ninde? Uwiringiyimana Damuru yagafashemo, uyu ni umuhatari. We kumenya. Executive producer, Cobra Empire Studio. Alright, igihangange cyamamare cy'inaha, Cobra. Bapfa kumuhemukira kubera ko batazi ko tuvukana nta Ati nyine musaza wanjye ntabwo apfa kumuhemukira kuko batamuzi. Ntabwo nawe wagira umuntu ubimenye. Uwiringiyimana Damuru niwe wanayoboye ino filime we. Hey, igihangange editor birazwi, ni Cobra. Hey, akanagafata mu nyiri sauti, nyirijwi. Ntugende ni ukuri. Umwana nyuma yo gusura nyina yahise agaruka, musaza we ngo aramuhamagara, aramubwira ati: "Mereze nabi, ngwino." Ngeze ku irembo, mwana wa. Mama we aramuherekeza. Iby'uburyo, mwana wanjye agiye. Ati ngufate iby'ubucyo, mwana wanjye. Mama, ngiye kugenda, urabona, ariko uzi ko nibagiye ikarita y'urugendo, wambaye ikarita. Ati nibagiwe urugendo, nibagiwe tap and go we. Nta kibazo, ndayigura. Ati uratanga ibice cyangwa yigure, nta kibazo se. Ngere nyine ibintu bigenda. Ndagusengera ni ukuri, ndagufatira iry'iburyo, mwana wawe. Ati gufatira iry'iburyo, nimba ari iriki iry'iburyo, buri iry'ibumoso ritera umwaka kuva iry'iburyo ritirisha abatu. Ngenda ndashaka kuzabaza abantu ngo iry'iburyo ni irihe, iry'ibumoso ni irihe? Amahoro, ndagufatira iry'iburyo ni ukuri nk'umubyeyi. Okay, ati ndagufatira iry'iburyo, buri iry'ibumoso rishobora kuba rimagira tu. Ese shareje umaze gukura kabisa. Hanyuma. Urebye wambaye ibyo ni ibishyarya n'amaso. Izi ngizi. Ni amafaranga. Ibintu wambaye ni ibiki? Ni amaso, ni amafaranga? Uragira ngo umuntu yambaye amafaranga. Abasaza rero ntabwo baba bazi ibintu by'amarinete. Amafaranga menshi ziba icyo zarabaye. Badashingira ku mupira ngo bavuge ko nanjye nambaye amafaranga, ahubwo wambaye ibyo birahuri akaba wambaye amafaranga. Ariko rero icyo kibazo ndakibaza wa mugani, eh? Garagara cyane izambaye. Ariko nanjye banzi neza, baranzi nambara two turinete tw'abantu bize. Ariko nyisaba ntari. Sawa. Umusaza arimo araganira n'umuhungu yitoraguriye, mbibutse, hey! Se ko Sabrina yagiye akaba adaherutse kugaruka, yagiye umwirukanye cyangwa? Sabrina waramwirukanye, byagenze bite? Nyuma yo Ntabwo Seregisi nawe mu bintu bumvaga ko umwana ujya iwabo n'ujya mu irimbi, ubwo ni umupfu bagiye guhamba abo bantu. Hey, mbega mugome, mbega umugome! Nawe yagiye iwabo. Umwana ujya iwabo n'ujya mu irimbi ntabwo batangira. Nagira ngo nyumvirane amagambo y'uno musaza. Sawa. Hey, kumbe imboga mbili ziva mu cyungo we! Dore Sabrina yatashye, karabaye, ntimwanga bashaka kuryoherwa. Sabrina. Sabrina! Mbese bimeze bite? Ah, yisubiriza musaza we. Bitarakwishe mwana. Hehe, menya urugo bitarakwishe. Ndabona wabaye bogari muri Warabyibushye, wabaye bogari. Bimeze bite? Ako se mwa ko Nyirarume amukoza imbagara. Kabana. Njye narakurakaye, waratinze. Iyo ntabakumbura se mbagarutse nabakumbuye ewa. Ariko ubwibona azanye. Hey! Ameze neza noneho. Ubu uri kubona ameze nk'umuntu ufite inzara. Ati uhunze inzara, urabona ameze nk'umuntu, amwereka amatayi. Urabona mfite inzara njye? Amwereka amata yo hino, urabona njye mfite inzara? Hey! Nakomeze neza. Ati meze neza kwa mama, naryaga nkaryama nkamera neza. Ntabwo waba ugarutse uvuye muri ayo mahoro wese. Ati yaba udahunze inzara ntabwo uvuye muri ayo mahoro turatira. Nari meze neza, nta muntu unyuka, nta kibazo, ariko ubu ngarutse muri aka kavumo pupupu. Umva ubwibone, ati nari meze neza ariko ubu ngarutse muri kano kavumo kawe. Aka gasuzuguro kose arimo arakavane Sabrina. Kandi no stress, nibebeza kuri mama. Ati natitega kuri mama, nibebeza, ameze neza, ariko noneho wa mugani yabaye mwiza. None se ubundi ugarutse aha ngaha uza kumara iki? Hey! Reka kugaruka kandi ariho nabaga, ngomba kugaruka. Ngomba kugaruka, niho hari mu rugo. Ariko uraje, tugiye guhangana, nta kibazo. Hey, karabaye, intambara nibwo igitangira. Ati ndaje duhangane, kandi turebe umwana na nyirarume na se wabo. Mwigize. Erega njye nimukandenganye, ngeze icyongereza cyinshi, eh? Nta kibazo dufite. So wanyu, nyokorome, bose babita ba uncle. Nako buretse, turahangana, turabonana. Ati ndaje turahangana. Cyangwa umwana uhangana na kera bikurusha. Umwana uhangana na se wabo, ibyo se ni ibiki? Kwishyira hejuru. Ahubwo umuntu w'umupapa uhangana n'abana. Ariko agasuzuguro Sabrina azanye, ati umuntu w'umupapa uhangana n'abana, ibyo ni ibiki? Ntimunamenye ko ari bakuru, umwanya wagiye kumuyipfundikira. Okay, nta kibazo, nta kibazo, okay, nta kibazo, uncle, nta Sawa. kibazo. Reje uzamumfashe. Uzamumfashe sha, hey! Kandi shaka nkubwire, Sabrina, Hey! ifi igira mu mazi atagigira ku ipana. Ifi igira ibyo yigira mu mazi, ntabwo yigira mu ipanu. Iwanyu. Ni kwa data wanjye. Arimo aramuregera umusaza batabizi. Hey! Umunsi yabimenye hazacurika, bizagenda bite katurore? Inzu ni yabo. Ahubwo numva mwari munkumbuye ahubwo. Sabrina zo yakiryo, ariko ni na mwiza, tujye tuvugisha ukuri. Rwose afite amatama, amatako n'amataye, rwose njyewe nabibonye ngewe. Hey, reba kure, reba se wabo we. Ese turi neza? Urimo urambona ukuntu nabaye? Kararigendeye, numva mutana. Akubita ibuno, karabaye. Hey, dore se wabo ukuntu areba, arumirwa. Tuvuye tugaruka kuri Kagango ho. Amuhamagariye ko ataraza koko kweri, sinzi nongere. Rukabuza, rukabuza, rukabuza. Sha, ntuzapfa kabisa. Mwana, ntabwo uzapfa mwana, igihe naguhamagariye. Hamagara. Sha, ntabwo uzapfa. Umeze bite? Umeze gute se mwana? Nyine nibyo nanaguhamagariraga. Ngiye kuguha deal. Igihe guha deal. Byara amafaranga. Kandi byara amafaranga. Deal ni ibiki? Kandi Se iyo kandi? Deal, reka nkubwire, ariko nubwo wenda mba mbivuze urora akanyamuneza mu maso, ni deal njyewe nshaka ko Ni deal ya dayi cyangwa ngo dutumike, eh? Ni umukobwa nshaka kundongorera. Hey! Ibaze kuguha deal yo kurongora umukobwa. Ndongorera ubuntu. Nirirwa mbarongorera ubuntu, none uri murambwira ngo ni deal ibyara amafaranga. Nzakubwira ibyo uzamugirira kandi bya nabi. Ubwo ibi azavugira bya nawe, arimo amurongora ni ibiki? Hey, hey, hey! Naguha 200. Ngo 200,000 byose we? Nkaguha avance, ariko watangiye kumutereta. Ariko nta kibazo, n'abakobwa mbarongorera ubuntu, nayo 200 nayacaho. Agarura iki kigabo kigufashe, karabaye. Rero ni umukobwa w'inshuti yawe, uba ku nshuti yanjye, urumva? Ariko tudashaka, dushaka ko wamukimbiza. Ubu bugambanyi. Ni ukuvuga, ariko ntuzamurongore ngo wishimire ngo ni umugore wawe. Mbega ntazakuryohereze ngo uhereyo ukwame. Ntuzanamo ibintu by'urukundo. Nta kibazo. Urwanjye nzakwikuraho. Ntuzazane ibintu by'urukundo we, ni ikiraka cyo kurongora umuntu, ariko iki kiraka abantu benshi bagikora. Kora ayo mafaranga asaba Inshuti yanjye yitwa Kagango, ngomba kukujyanayo, urumva? Ati nzakujyana ku nshuti yanjye yitwa Kagango mugushyikirize. Ejo, kubera ari misari nturimo amafaranga, ejo mu masaha nk'aya saa 8 uzaze nkujyaneyo. Ejo saa 8 nzaze njye kukwereka umukobwa ugiye kurongora, nkakwishyura, karabaye. Imisoma yawe ukamutereta, niba ngombwa n'ubukwe. Nzamutereta, buri kimwe cyose nzajya. Ewana, ewana. Nkubwire kandi nkubwize ukuri. Ndakumva. Njye si amafaranga 200,000 unciye. Saa madesa tuvuganye. Wemereye, kandi ni nanjye byose bizacaho. Ni njye uzabicuzaho byose. Njyewe Kagango, nubwo ari inshuti yanjye, nta by'ubushuti ku mafaranga. Iyo byageze ku mafaranga, ibyo biba Unyumvira bubu, unyumvira bubu. Ngomba kumurya nawe nubwo turi inshuti. Nzamurya nawe akavuna umuheto. Muca 300,000, kandi nzabimuca twiberaniye. Nzamuca 300,000. Umva nawe, wumva. Wumva. Nyimere 300, ariko 100 nzahita ndibika. 100 niryo njye nzayikenyereraho kuko ni komisiyo. Imirimo ka komisiyo k'100 nta Komisiyo kibazo. zanjye neza. Nzazubahiriza neza cyane. Ati ngwino guhikira ko ndongorera umuntu, ibaza ariko 200,000 byose sha. Ubwo nkuhamagara. Gahunda ni ejo. Sinzi rero, nkuhamagara ejo, ni gahunda ukajya kurongora, karabaye. Kanze mpamagare Kagango mu Kanze mpamagare Kagango mubwire ko imfizi nyibonye sha. Ariko ibyo ni ibiki? Hey, uyu bamwita Rukabuza. Tugaruka ku ihoho ihogoze ikibasumba amazi yatekeye amazi ya nyanja icyuki. Uri hehe? Niko sha, uri hehe sha? Sabrina na musaza we. Baribeta, biriya nibyo bita kwibeta. Bibutse se wabo ntahagaze yuko aba bantu bavukana, azi ko umwe yamutoraguye, cya gihugu yagitoraguye. Yego ko mana. Ariko uyu muhungu aka ni agatuza ninda, eh? Hahindutse. Njyewe. Harahindutse tu. Kinini we ntagera hano. Harahindutse, habaye heza. Harahindutse, hashize igihe kinini utahagera, habaye heza. Aho yashyizemo amazi yo kujya. Ati hano yashyizemo amazi, niyo yubakisha. Ko maze igihe kinini ntariwe hano. Hano haragiye. Ko hashize igihe kinini, ariko wa mugore n'umukobwa nawe yarahindutse. Ya ngurube se yagiye? Cyangwa ko yarayigurishije. Ya ngurube barayiriye we. Ubuzima busanzwe se wari umeze ute? Mwana, wari umeze ute se man? Sawa. Ari kugufata neza? Kumufata neza, sibye kuba mbwiye amagambo nkajya numva ari kuntoteza ibiki. Buriya. Uretse kuntoteza nyine, nta kindi, ariko n'urundi rurasaza, n'urundi ruvuga nabi. Ariko ndabona mama ameze neza, bitewe n'uko nawe umeze, mama ameze neza. Nkurikije ukuntu usa neza, menya na mama asa neza. Sha, murakeye, mwararyoshye. Yarakeye, ifaranga riramugaragara. Ifaranga riraboneka. Mbibutse aya mbere bamaze kuyakenyereraho, hey! Ok, ngaho mbwira rero, wa mutipe bimeze. Cyakora Sabrina ni mwiza koko, uyu mukobwa ni mwiza pe, eh! Arahindura intekerezo ziwe? Sha, ibintu Ati wa mutipe twafashe ntabwo arahindukira intekerezo ziwe. Reba, naramugaburiraga buri munsi, nkajya mugabura buri munsi, buri munsi mugaburira, nsanga Ati cya kiraro narakigaburiraga. Amvumbura yuko Ati nsanga nkomeje kukigabura nk'ibiryo cyo kindi bari bafashe baziritse, bazamvumbura, nuko ndakirekura kiragera kiratumuka cyo kavuna umuheto. Baravuga ati nikigende, genda, nuza nzabikubwira, sinzi ukuntu izabyitwaramo, ariko nuko nabigenje. Nuko yabigenje. Nta kundi nyine wese, nta kundi ari kubigenza wese. Nta kundi yari kubigenza. Mbibutse neza yuko hari ikirara bari bafashe muri episode zabanje, bayirebye n'abatayirebye musubire inyuma mujye kuyireba. Hari umwicanyi wari waje kubica, baramufata baramufunga. Ntabwo arampamagara. Buriya nyine ushobora gusanga atahindura intekerezo, ariko bitewe azahindura intekerezo ze cyangwa nta. Ati ubwo se cya kirara twarekuye buriya ntabwo kiraguhamagara byangwa ngo kigire ikintu kikubaza? Nari ntegereje ngo ati uraza guhamagara bikubwira, namara kukubwira tumenye umwanzuro tugomba gufata. Ariko uriya musaza ntabwo yigeze abivumbura, ntabwo yigeze amubona cyangwa abivumbura. Ntabwo subizi se njyewe. None se mu musaza wawe, mu data wacu, ntabwo yabivumbuye? Ati reka reka, ati nise ntuzi ukuntu ugenda umuhatari. Mama yavuze ngo Ati mama yambwiye rero. Umenye ubwenge, ibintu byose tubikore neza, kuko umuntu iyo yatinyutse akica umubyeyi wawe, isaha ku isaha nawe ashobora kukwica, urumva? Wowe ukozemo yagukoramo, eee. Umva neza. Ati mama yambwiye ngo tumenye ubwenge, duce ubwenge, tubikorane ubuhanga, tumuneke mpaka tugeze ku cyo twashakaga. Agenda umuneka, ari kuvugira kuri telefone, wumva ibyo avuga. Ahantu hose ujya umuneka, umukurikirane, wowe ntabwo akuzi kereka njyewe, ni njyewe wazi. Uzataburenge ntuzongere kumva n'ikirenge, uranyumva neza? Ntuzongere kumuvana ikirenge, uzajya umuneka. Bakumenya ko tuvukana, icyo ni cyo cya mbere. Ntabwo azi ko tuvukana, icyo nicyo cya mbere, wowe umuneke gusa. Numva twasubira mu mirimo, ndabona afite n'umu Ariko Saburina afite itoto koko, ariko Saburina nuko nshaje, uriya aba akiri umusore, njyewe uzi sha. Ambwiye. Uyu mukobwa rwose afite iminwa, numvise afite amaso, ni ukuri. Nsanga bari gushakira umugabo, bati tugomba kumushakira umugabo, ariko se urumva ibyo bintu byabaho? Ati numvise bavuga ngo bagiye gushakira umugabo, wumve abasaza b'abahungu abasaza b'abantu ukuntu bafuha. Ati ibyo bintu byabaho ko bagushyingira gute se? Igiti cye cyangwa se kandi bafatanyije. Ati hari abandi bafatanyije se muri uwo mugambi wo kunkingira? Kandi rero bafatanyije, hera ku ntangiriro uko byatangiye, umbwire ukuntu mbimenya, noneho nanjye menye uko mbyitwaramo. Ati wowe mbwira ukuntu byatangiye, ukuntu byagenze bashaka kunkingira uwo mugabo, bamenye ukuntu mbyitwaramo. Sabrina rero nawe menya adashaka umugabo we, hey, ntabwo araga kuri gaze nako kuyishyiga. Numva ari kukuvuga yuko bashaka gushakira umugabo, uwo mugabo simuzi, ariko bashaka gushakira umugabo. Ati barashaka gushakira umugabo, icyo cyo nicyo nzi cyo. Aracyari kare. Kandi numva ikindi kibazo, impamvu yo gushakira umugabo ni ukugira ngo uwo mugabo uzagende mushakane, mujye kuba hanze bo muri uru rugo, kugira amabanga yabo ntazagaragare. Aha, ati impamvu ni ukugira ngo bihishire hato mutazabavumbura. Maze Sabrina araseka, ariko aseka neza mama shenge. Nawe nabavuga ati sha, mwebwe muri gukorera ubusa, ni nko gukora inyuma ya Nta zeru. kibazo, nta kibazo. Ewe data we, ati nta kibazo, ariko afite amaso rwose ariko uyu mukobwa niko uzi ko Nzonga bimaze kubasaza rwose. Ye nazamwaka ngiye n'urukundo ngiye rwa mituyu, ngiye nkamubwira ntibasi nubwo ukunda, nubwo ufite abandi ukunda ukunda, ariko mpa mituyu y'urukundo basi umbonge. Hey! Ameze ate kuri Saburina? Ati baza bita Sabrina, ariko izina ryo muntu uramubona ukuntu akaraga amaso. Mwana unyara aho bamweretse. Ati hey! Ibyo bintu ndaje mbyikemurire, sibyo? Ati ndaje mbikemure, njyewe urabona njyewe wanyigondera njyewe. Ahubwo tugenda atanadusanga hano akatuvumbura, akamenya ko hari ibintu Ati wabwiye. Tugende aho gatanadusanga hano akadukeka ho. Bibutse. Mbibutsa ko kano gafilime gasohokera kuri channel yitwa Kwetu TV, bakita Uwarusomye. Uri mu biki? Uriko sha, uri mu biki? Tangira kubahamagara se wabo. Sabrina arinjira. Niko, uri mu biki? Niko, urimo urakora ibiki? Turi mu yandi ndimo gukora. Hari utuntu ndimo ndakora. Ufite? Umushyitsi? Eh. Urabizi ko dufite umushyitsi? Hari umushyitsi dufite? Hari umushyitsi dufite se? Umupfapfa, umupfapfa, ntabwo. Ubwo ntabwo nakubwiye ko dufite umushyitsi, niko ye, eh? Ntacyo wambwiye. Reka reka. Reka reka, hari umushyitsi mu kanya yaraje. Turagukunze, arabimbwira, nari nzi ko nabikubwiye rwose, nari ndabuze. Ati hari umusore wogeye amabuno yawe, urebye amatama atako n'amataye, yumva rwose aguyemo, ahita avuga ati: "Ndashaka kukurongora," ngo araza kukureba. Aranabimbwira. Narebye arashima, ahita abimbwira. Ntabyo nzi. Ariko njye ibyo ntabwo nari mbizi. Itegure nyine, ubwo ari hafi, ngarazamana wa munywanyi wanjye Rukawuza. Atarazana rukabuza, ni cya kirara we katurore, birarangira bite? Mbabwira. Erega Cobra, narababwiye, ngenzi mbazana filime z'ubwenge, umva sha. Ndabona ari heza, nta Bidateye kabiri, ati dore kwa sobukwe, dore ngaha, ati ndabona ari heza mwana. Kodi barakomanga. Barahari, barahari, ntawe. Muraho neza? Eh, muraho, muraho. Niko Rukawuza. Muraho neza? Sha. Muraho. Muraho. Ati muraho. Sabrina arajijisha. Ni meza. Ariko Aramuhobera. Udatenguha rwose, ni sawa, ni sawa. Ati munywanyi we, bimeze bite rwose, eh? Mwana aho ngaho nawe mbega. Igisore turamenye cyayanditse. Ndora se uwo ni umushyitsi twari wa mushyitsi nyine. Yamubwiye amaze igihe amwibwira. Ati narabimubwiye, ni umushyitsi ko n'ibyabo narabimubwiye, eh? Se, nyine ahubwo reka mwegere nyine kugira ngo Ati mwegere shagere icyo kigere, abasaza bo muri ino minsi shakaye nawe. Ngewe buriya bintu uri inshuti yanjye, ngomba Ibyo ndabikubahira. kujya mbikora byose. Ati genda inshuti yawe, mama kuzana umuntu w'ingenzi, nta ribi. Mukwe. Hey. Eh. Hasi mukwa arimo neza. Uyu mukwe se afunze bwuma, akomeye bwuma, afunze bukwasi, eh? Twavuga byinshi. Ahubwo twe twatwiganirira ibyacu, nabo bakaba baganira. Ati reka tuba twiganira ibyacu nk'abasaza, nawe babe bateretana. Kumva ko bikunze bya bindi nyine kuri za gahunda. Abasaza bagiye ku ruhande, batajya kuganira, baharura abana nabo ngo biganirire. Ibyo bubiretse, none si uyu musore wawe? Uriya musore Ndabona. nyine. Ndabona rwose ngareze, nta ribi. Uyu musore ngo areze, nta ribi. Wanjye nyine ntumubona se? Ariko urabona nta Arumutse. Ariko nanjye menye neza we, buriya si neza ra, mbega terime zirimo hano. Azi ko turi inshuti, turi abanywanyi nyine, tube dusangira. Eh. Ansaba kuba nazahamuzana. Shakira. Nanjye mba Umuco wa kera mukomeho kabisa, abaranga Ati komereza rwose, uri umuranga mwiza, ariko nanjye wazashyiraho umukomisiyoneri. Abaranga ntabwo bakibita abaranga, ngo basigaye babita abakomisiyoneri. Ukunda kubona ko ugira urugwiro kabisa. Usanga izina ari ryo muntu. Asigaye yitwa Rugwiro kuko agira n'urugwiro, buriya rwose ni neza cyane. Namuteguje mubwira ko uyu munsi azasurwa, niyo mpamvu urabona bimunejeje kuri arimo gutwenga. Ati niyo mpamvu na Sabrina yatwenze, nayo nayimubwiye. Ntabwo ari umwasama, ntabwo ajya apfa gusamara n'abasore kuko arabizi, nta nubwo nta n'uwaza ntabimwemereye kwanza. Eee, umukobwa wanjye ntabwo arangaye nk'ijipo, ameze neza cyane rwose, ameze neza cyane, ntabwo ari aho, ntabwo ari umwasama, ntabwo arangaye nk'ijipo. Ubwo rero, Ndamushimira. Rugwiro. Umusore w'inshuti yanjye. Nta kibazo rero, namwe mwaganira, yego, namwe muri bakuru. Feel free, nawe uri umuntu mukuru, mukubita umutoma sha, ntabwo uzahora ateraga mama niko mama w'abana sha muri 82. Abasaza rero nabo barategura. Aje gukorera mushaka nawe warankunze se? Ati najya kuyankushaka, nawe wankunze se? Ukunda. Nkukunda. Yewe. Ehe. Ya papa rwose. Ntabwo nabikora imbere ya papa. Nta kibazo. Nta kibazo. Ahubwo amazina yawe ntabwo nkikwibuka. Nkuko nabonye ko amazina yawe. Bana we, gusa ubu ntabwo nzira. Gusa ntabwo nzi. Rugwiro wambonanye ko. N'Urugwiro wambonanye. Eh, bakwita Rugwiro. Eh, bakwita Rugwiro mbega. Sabrina. Nanjye nitwa Sabrina. Iryo zina ndarikunda. Eh, ako kazina ni keza. Waba uturuka hehe se nyine? Uturuka hehe sasa? Uturutse? Mbi inyuma mu misozi kure cyane. Hey! Ati mvuye mu misozi, cyangwa kuhavuga. Uzarimenya. Uzahamenya aho ariho. Buriya abanyabyaha bose bakunda kwihishirahishira ukuntu, he? Ariko ndabona uri mwiza cyane. Uriho, urihogoza, uri mazi yateke rwose, uri maso y'inyana. Nta kibazo. Nawe wanshimye. Hey, nabonye ko nawe ndi bogari. Igisubizo gusa ndahita nkiguhura, aragenda akiboneka, mbanze mbitekerezeho, igisubizo ndakiguha mu kanya. Zabitekereza ubwa King James muri ya ndirimbo. Nkimura kuyibona nibwo nahise mvuga ko Ubwo baraganiriye, baraganira. tugiye kuri kirigita. Sabrina afite ukuntu yirengagiza akigira akana keza, ari mu gakino. Ndabona bari kuganira. Hey, umusore wanjye, mwageze ku kisi ko? Ariko mwageze ku ngingo ifatika? Yayo wa mugani. Ndabona neza cyane nta Hayi, ibintu ni byiza da. Cyangwa ndumva nashaka no kuzana hano. Yego, ndumva ntashaka kuva hano, igihungu kirashaka gutahira se. Umukobwa wanjye mu rugo rwanjye. Urashaka gutahira mu rugo rwanjye sha? N'ubwo Guterera akabariro kwa so ukwe babyita gutahira, ko babyitaga gutahira kera. Ariko ko muragenda ikinyarwanda nzi icyo aka indimi nzi, ariko mwana njyewe ubwonko bwa ako ubwenge bwanjye mubona budaturuka ku Mana we. Oya, reka tubigize hariya ku irembo. Ati reka mbaherekeze sha, nta byo gutahira wa mwana we. Haya ya habone, mwakoze pe. Mwakoze, mwakoze, mwakoze. Hey, erega Cobra, ubwonko bwanjye Imana ngira yampamagaye ko kundi Burahamu Imana yamuhamagaye imuvana muri uriya Bakarudayo, imubwira ati: "Ngwino nkwereke igihugu nzakwereka, ava mu nzu ya so, nzakwereka aho nzaguhera umugisha." Nuko nanjye Imana yansohoye muri ofisi, muri biro, inzana ku muhanda sha na sha. Ariko none Imana izatugirira neza, nta birenze. Ubundi se ni ukuva mu bwiza tujye mu bundi. Uko bakaganiriye ati: "Niko ye." Nyine okay, ndazi. Ntiwabitekerejeho? Uraza kumpamagara ngo igisubizo, kuko urabona kano kanya ntabwo nandangije kubitekerezaho nimba nabyemeye cyangwa ntabyemeye, nimba munafashe umwanzuro. Hey, Sabrina aracyamwima amakuru, ati: "Ndaguha nimero, uraza kumpamagara, ndaza kuguha igisubizo kuri telefone." Katurore amukaraga nimero, ariko Sabrina ni mwiza koko. Andikaho Sabrina. Wandikaho Sabrina, areba ku ruhande. Guhamagara uriya gahunda neza. Aye, ndaguhamagara, uraza kumpa mapu turi ko twabikurikirana n'iki n'iki. Ntabwo nyine ari gukomeza kubitekereza, nyine uze kumpamagara nyine, wenda naba nangije kubitekerezaho, ubundi bwo rero mpite nguha igisubizo. Uze kumpamagara, ndaguha igitutu, nabitekerejeho, nzabitekerezaho. Tuvugana, nizere ko utari bunengue. Nizere ko utantera indobo. Ntinya indobo ngewe, ntinya indobo. He, meze nka Cobra, ntinya indobo. Usibye ko njye nta wantera indobo, ubundi ndetse wantera indobo ah Kigali we. Ibi ni ibikorwa by'abatsinda rero, ushaka kumfata ku ngufu nkanga icyamamare cy'intasha bagitera indobo gute se? Byaciyemo rwose. Akanyamuneza ni kose. Si byaciyemo, byaciyemo. Leta biracamo, arampamagara kuri telefone. Iya, aza kundebera kuri telefone tubikurikirane. Rero urumva nanjye gahunda nagusezeranyije ngomba kuzisoza. Ndabisoza kuri za gahunda. Yajyana cyangwa? Amafaranga se, ibihumbi Amafaranga se? 30 nakwemereye, ngenda biguha. Ati: "Ngiye guha avance, nta ribi narayikwemereye." Nuko ndaguha amuvansi ya 50. Ndagukora agasenkani. Turaguha amuvansi ya 50, kandi tuzayaguha wabisoje nyine, ibintu wabirangije. Turaguha amasenkani, tuzayaguha nyuma. Namwemereye 300,000, tukabanza tukamuha n'50,000 byo kugira ngo abone uko akora akazi ke neza. Nawe turamuha avance ya senkani kugira ngo aze akore akazi neza. Akazi kakarangira. Kandi tuzamuha akazi yakarangiye. Ubwo rero numva mwataha, ibindi nta ribi, amafaranga yo kwa kundi nta kibazo, arayabona. Ati amafaranga yo arayabona kwa kundi, hey. Nta ribi, kizima nuko n'ubundi sawa, ubwo wowe uri kumwe n'uyu musaza, ibindi birakemuye. Ati umusaza arayaguha, nta kibazo, ndayamwohereza niba arayamuhaye kuri telefoni. Babiziranye ko bose ni abanyabyaha bamwe. Arataha, baratandukana. Ihoho Sabrina riricaye ririmo riracatinga. Akiri aho telefone irasona, katurore. Alo? Alo. Ni sawa? Meze sawa, nibyo tuvugana. Kuvugana? Ntabwo uzi umuntu muvugana. Mbese utinye kutaguhamagara umuntu utazi? Hey. Ahubwo wowe uba ugomba kuvuga amazina yawe uwiwe, kuko umpamagaye. Uhamagaye umuntu utazi, ahubwo wowe tubwire amazina yawe. Umuntu uguhamagaye ni Bruno. Bruno ni benshi, ntabwo namenya. Ba Bruno ni benshi, eh? Ko ntari kukumenya. Ati ni wa muhungu mwafashe inde katurore. Ni wa muhungu mwafashe mukamufungirana hahandi. Ati nahinduye ibitekerezo, numva twakorana katurore hoho. Umva agatwenge. Tekerezo. Wahinduye intekerezo. Okay. Okay. Ariko umukobwa watunze amafaranga shabye aka kakiryo byanze bikunze arakagira. Nanjye nayo ntegereje ko uhindura igitekerezo. Aha. Okay, ubwo nimba yahinduye igitekerezo nyine washaka ukuntu twabonana tukabiganiraho neza atari kuri telefone. Ubwo nimba yahinduye intekerezo ntacyo, turaza guhura tuganire. Wari uri hafi y'iwacu. Wari uri hafi y'iwacu. Reka nze mve mu rugo gato nze nkurebe tubiganireho. Kandi tuvugane, ariko urabona ko iryo n'ubwibone afite. Hey, umukobwa atunze amafaranga, hey, ni uku rwose. Ngo yahinduye igitekerezo. Yahinduye igitekerezo. Yahinduye igitekerezo. Yahinduye igitekerezo guturira mwicanyi. Kino ka kagango n'ubundi. Hey, cyane agakino ka kagango sa. Hey, katurore. Tega agatego tu. Waza ashaka kudutega agatego. Ibyo numva ibyo ambwira tu. Reka mfe kujyaho ndebe ibyo ambwira numve. Hey, arerekera. Uyu mukobwa aramutse tuyibatsinda yahita aba miss. Kuko abakobwa bibatsinda shawe yewe data we. Abakobwa batuyibatsinda useka neza afite impengekerane. Uwitwa ngo areba neza areba imirari. Uwitwa ngo agenda neza agenda atambitse ibirenge nk'imbata. Mana nyagasani, abakobwa bibatsinda baragatsindwa gusa. Ndicampamagaye ngo wenda nde. Ni ukuri kw'Imana, uyu mukobwa aramutse atuyibatsinda hewe data we gadata. Tekerezo. Narazihinduye. Agaruka hano ati nahinduye intekerezo, cya cyane ko cyari kimubwiye dore ukuntu barebana ndagira ngo ukurikire. Byinshi bigiye bitandukanye ko numva guhinduka kwawe ntabyizeye neza. Nushaka ubyizere ntabwo. Urumva ntakwiza ati nushaka unyizeye nyamara narahindutse. Utazongera kunjyana nabi cyangwa ni kagango wagutumye ngo ugaruke kuzongera kunyica. Cyangwa ni agakino kakagambura agira ngo uzagaruke kunyica. Nabi gihari. Ariko n'ubundi hari kera, ubu nanjye usigaye ndi umuntu uri aho ngaho, ntabwo noneho wapfa kunyigondera uko Ati ubu ndarenze, ntabwo wapfa kunyigona, ndarenze ndatangaje kandi koko. Umva rero nkubwiye nimba wumva yahinduye igitekerezo. Ho! Kuko njye nguha amafaranga yanjye ukayarya urumva nakumerera nabi. Nk'ubwo 500,000 nkunkurira diro warangiza ukayarya nakwishyurenzaho n'andi nka miliyoni. Ubuzima Hey, bwawe. ndagiye gukurikira ati undiririye amafaranga njyewe narenzaho indi nka miliyoni nkaguhitana nkakwica njyewe. Hey, kandi koko Sabrina afite amafaranga. Intekerezo nta kibazo, ubwo tugiye gukorana. Ati nta kibazo ugiye gukora nimba arahinduye intekerezo. Ngubwo nimba yarahinduye intekerezo ubwo ngubwo ndumva twafatanya tu. Ntari bitumye. Sasa barumvikana diri irarya. Ariko ntuzisubire. Aramenye ntuzantenguhe. Nuramuka wisubiye uzamenye ko umunsi uzisubira ni umunsi wa nyuma wawe wo guhumeka kuri iyi si. Ati umunsi wo guhumeka wawe wa nyuma ni umunsi uzisubira, uzibeshye wisubire. Byari bya bindi by'imikino bya kera. Urumva ubu narahindutse, urabibona nawe ntubibona. Ati ntabwo ubona ko nahindutse haba ku bwiza n'imbere n'inyuma hose, ahantu hose ubona ntuzuye. Rero ndafite menshi, upfa kunkorera ibintu byanjye neza. Mfite amafaranga ntugire ikibazo. Iyo umuntu angambaniye uwo muntu ndamwica. Iyo umuntu agambaniye mwicishije intoki zanjye. Ho katurore. Umukobwa aratambuka. Yo wowe nkukorera. Oya nkukorera mu karitasi. Ukaba bw'abakobwa mugira ubugoryi bwinshi cyane. Ari weho ari so wanyu mwese ngiye kujya nza mumpereza amafaranga nyarye, nta n'umwe nzigera nkorera diro. Hey, ndagira ngo ukurikire somo cya kirara kitugiye kujya ku mpande zombi, mwese mwese zamba barya amafaranga katurore. Ese bizagihira katurore? Ho ho, all right. Hey, Sabrina arataha. Sabrina hari ukuntu agenda rwose ugahita ubona ko agendera inka. Agize gutya ahura nande na Rukabuzi karabaye. Ariko wowe wagendaga rwose wagira ngo nturebe. Uri kugenda utareba wowe bite byawe? Umeze ute? Meze neza nanjye ngiye pfi kunshakayo. Kudaheruka kudusura. Kudaheruka kudusura. Kuza muri iyi minsi nagize akazi kenshi. Iyi minsi nagize akazi kenshi. Mpamvu ntari kuboneka. Hari ukuntu Sabrina ajijisha akisekesha akigira nk'aho ari akana keza kandi ari Babiloni. Hawe ninde we? Nta bifu ufite ngo ntize mbipfe umuntu, usiko mba nta muntu uri kubifa kandi nta. Nta bifu ufite ngo nibipfire umuntu. Reka nkuremo urufunguzo. Reka nkuremo urufunguzo. Aramutiza azi ngo ni akana kari aho ngaho barimo baragambanira kuko hari abavumbuye ntabizi. Yagendaga. Umva nta byari ibyo. Ariko byagenda reba ukuntu cyaro kabuzo cyaba kimureba. Nta kibazo. Dore ari ku maso. Umukobwa agiye muri telefone, aho kugira ngo abipe arandika. Amaze kwandika ashyira ku gutwi. Ese ninde unyibutsa akanyohereza amafaranga ra numva ko? Ati ibintu byose akanyohereza amafaranga katurore. Ngo Rukabuza. Ngo ni Rukabuza. Roni ya wa mupfumu wa wundi uzadufasha kwica wa mukobwa Saburina. Hey, ndagira ukurikire. Sabrina agiye muri telefone kugira ngo abipe, yohereza message arimo arandika ati iyi nimero ni iya wa mupfumu. Nimero amuhaye ni iyande? Sabrina, ndakubwira, afite ubwenge, afite ubwonko bukora. Nyuma yo kubikora yagize gutya, yigira nk'aho abipye, ahita amusubiza telefone, kumva yanditse message. Mwari mukoze cyane. Ati mwari mukoze. Yohereje message ivuga ngo iki? Itanga nimero ngo z'umupfumu katurore. Nyuma yo gukora ako gakino kose, Sabrina aciyeho yishimye amwenyura. Nabaye mbakomanyije. Cyane, abakomanyije. Kaganga agiye kubona ko ari Rukabuzi yohereje tu. Kaganga agiye kubona ko ari Rukabuzi yohereje. Yasaga ntigeze. Icyo nashaka kigezeho. Uyu mukobwa afite mu bwonko wa nta kintu kiza kugira mu bwonko ukagira n'ubwenge. Buriya ubwenge ngo butagira ubwiza, ubwiza butagira ubwenge buba bupfuye. Salomo yaravuze ngo ni nk'impeta ya zahabu iri mu zuru ry'ingurube. Ibaze nawe. Ndi kukumva, ndi kukumva. Ati ndi kukumva, ndi kukumva. Ati hari ibyo dushaka ko dupanga. Uraza nawe nzo tubonane. Ati hindukira, ndimo ndakureba, ndi hafi yawe, ngwino tubonane. Uyu bahamagaye ninde? Ni muntu ki? Bimeze bite? Ese nkubeshye? Ariko ibyo mvuga ni ukuri. Na Bibiliya irabivuga ngo ubwiza butagira ubwenge bumeze nk'impeta ya zahabu iri mu zuru ry'ingurube. Ni Bibiliya ibivuga. Meze neza, meze ute? Umva nyine nkubwire, wumva hari ibyo urashaka ko dukora. Ati hari ibyo nshaka ko dukina. Kubwira ukuntu bimeze, nshaka ko kuguha akazi. Ako kazi ngiye kuguha, amafaranga aza akavamo, nzaguhamo kimwe cya kabiri. Ati amafaranga diyo ngiye kuguha, amafaranga azavamo tuzayagabana. Kugira ngo ako kazi kameze. Ibaza ako kazi ngo ni akahe? Byaterwa n'akazi kariko. Byaterwa n'akariko. Byaterwa n'akazi kariko. Mva nkubwire ukuntu bimeze, nshaka kuguha akazi uri umupfumu, hari umuntu ugiye kuza. Hey! Ati ndashaka kuguha akazi, hari umuntu ugiye kuza ukambera umupfumu. Uno mukobwa arategura koko, afite mu bwenge, akagira n'ubwiza, akagira n'ubwonko bukora. Nshaka kugira ngo agire ibyo ankorera. Kaburi nta none yabaze ngiye kuba umupfumu. Hey! Ati baze napfumuye n'izina ry'Imana. Ndabikora. Ariko man, ntabwo uba ugomba kwipfobya. Kuba umupfumu se ni ibya nyabyo? Ntukisuzugure wese, si wari ugiye kuba umupfumu. Wegenda utegure turye amafaranga. Ahubwo wowe. Nzaguhamo kimwe cya Cya kabiri. Nzaguhamo kimwe cya kabiri. Ariko amafaranga yafite. Ndabizi neza uzamuca amafaranga naza, amafaranga icyo nzi cyo tuzayabona. Ahubwo wowe genda ubitange neza, utekereze neza ahantu wakorera, wumva? Yego, ushake iseta, ushake n'impinga, ushake n'izo uzaraguriza bya ruharo uzapfumurira wowe, tukamurya amafaranga wowe. Ndakakubwira. Ngiye gutegereza umunsi umuntu uzampamagara ujye ntazabona navuga ngo aho nagiye. Ati nagiye gutegura umunsi uzampamagara, uzasanga nateguye n'utwo dutwika. Ariko shana uri murabihoho, uri murabicyuki. Umva wowe nyine. Cyakora Sabrina sha, hahirwa nyine, hahirwa, hahirwa rwose. Hey! Icya mbere ni Inote. Icya mbere ni ikofi ho. Umukobwa noneho afite ubwiza, afite ubwenge, afite n'amafaranga. Ibaze nawe. Bimeze Uyu bite? nawe arahamagara ati salama sha. Ariko ntabwo ari fresh cyane. Ako ntabwo ari sawa tu. Ati ninde? Ngo nyine mwari mwarapanze ya deal. Ah, ni wa mugabo muhanzi n'umukorana w'ikirara. Bose, ntabwo ari ukukubeshya. Ati ntabwo nakubeshye, boss. Kumbe ahamagaye Kagango. Ibibazo nyine, barampakira banjyana kwa Kabuga. Ati bari baramfunze, bagera kwa Kabuga baramfunga. Ubwo nyine izo ni inkuru utangiye kumbwira. Ubwo utangiye kunyurira. Sasa najya gukurikira uno mwicanyi, nyuma yo kugenda bakamufungira ba Sabrina bakamufungirana, aje abeshya boss we Kagango, amubeshya ngo yari yaragiye kwa Kabuga. Ndagira ngo ukurikire. Ariko ntimuzahemukire abandi ngo mwumve ko mwebwe mwagumana amahoro. Wanyamukesha deal yanjye urayica, none ngo urumva utangiye kwivugisha gutyo. Ariko ubu noneho. Aho kujyana mu bishyimbo. Reka reka, ni kwa Mbuga bari baranjyanye. Ati bari baranyanye kwa Mbuga baramfunga. Hewe data we! Aho se n'ubundi si iwanyu hari icyo? bigutwaye? Aho se si iwanyu hari icyo bigutwaye? Ariko sha, Kagango ni umugome, ni umugome, hey, umushinyaguzi. Ah, ntayo biba birenze. Ngo none se bimeze bite? Noneho ubu ngubu Imigambi wasize udashoje. Umva se. Ubu noneho nibwo nkiza, hashije nk'iminsi nk'itanu nje. Iryo ni akazi kawe, man, mbwira ahubwo ko. Ah, ibyo ni akazi kawe. Wowe mbwira, mbwira ibibazo, mbwira cyangwa mbwira, mbwira, warasa ku ntego. Kanjye ugakora ibintu byihorera. Aha, akazi kawe ndagakora, ariko mw'ino minsi kubera no kuzongwa n'iriya nzara yo kwa Kabuga, inzara yaranyishe. Ariko rero iki kirara nacyo kiraciriritse, na boss wacyo ntabwo azi ibijya gikurikirana. Ati inzara yo kwa Kabuga yari yaranyishe, narazonzwe. Uri kumva? Ndabyumva sha. Ngiye ku cyifuzo cyanjye, njye ndi kumva wampereza nk'ubuhumbi 20 aho ngaho nkabanza nkiyondora. Ati nkanaga nk'ubuhumbi 20 maze nk'akantu. Deal. Ubundi ngukorere deal. Kandi sha, mva nkubwira, ndabona tuzaruhanya ahubwo, uretse no kwa Mbuga uzajya n'aharenze hariya. Aha, turetse no kwa Mbuga nzakugenda n'ahandi, kandi Kagango ntakina. Sawa, ntacyo, kaze nk'icumi maze ubundi usanga mu maso. Aha, tureka nze nguhe 10 tangwa mu maso, gapfushe gapfana mu ruho, gakubitwe n'inkuba itagira amazi, gakora mu rusyo. 15. Ati ikibazo ugira 15. Man, mbwira nimba uyemera tubikoze cyangwa ubyihorere. Bwira. Hari n'abandi bakora akazi. Ntari ibi ngabo bumpereza ubwo buceri. Nta cyenyereza ayo mafaranga mve kuyarya wese nagira ni kuri ubuzinde rw'icumugi, hey! Umura nyuma yo kuva kwa Mbuga ngo arashonje. Y'amafaranga. Hey, umupfumu tayari. Rwose kuyabaryaho. Ati yemwe muri aho hari uwaje. Yego ye. Yego ye. Karibu, karibu. Karibu, karibu, ni umupfumu uturutse karabo kabahinda kwa nyina Kigaza. Karibu, karibu. Hey, abapfumu hari ukuntu bihiritisha batera ubwoba, ni nk'abapasiteri bo muri ino minsi. Yego. Umupasiteri wo muri ino minsi hari ukuntu avuga kane kakayaga ugahita yazana yose ukajyamo neza cyane. Ubwami uzanye ntakibonye. Ko ntago ari bose, ntago ari bose. Nkanjye urabona mfite amavuta, aramukanga. Mfite umukobwa hano ngenda agira mumfashe mumungize. Ati mfite umukobwa hariya ndagira ngo mumunkize. Nshaka mbese mumunyikire. Atesha ko mumunyikira. Mumunyikire rwose, mubyeyi. Umupfumu ruhurika, umupfumu ruhurika. Avuga ko bimeze bari guha igisubizo. Ata kureba ukuntu bimeze n'umupfumu uturutse karere kawe kwa Nyakigaza. Kubaza abakuru. Ngiye kubaza amakuru abakuru. Wowe n'umugabo yewe n'umusore mu Naraguye musambira, umusambi yaguye ku rugo nsiga bahamba ndahambira. Baba bafite ku rubaca bikeneye aya magambo ngo ni indimi z'abakuru. Iyo ngo arimo aravuga indimi z'abakuru uragira ngo unyumvire. Yego. Reka za ndimi z'abarokore ubu n'ino minsi. Amafaranga 500. Ngo hisha karabarabarabarabarabara Ere tabini forano deva ya sikado teini shire zene bone zirone gwire zene bororia. Ye ya baba bazelema eziri ziri manda. Hele lebo ene tabini forano deva ya sika. Aba basesha barategura muri ino minsi. Yewe data we baragenda bakaboroka indimi koko ngo ni igiheburayo mama shenge. Abakuru barambwiye ngo nta mafaranga yo kubaza. Hari amafaranga barimo barakubaza. Gira vuba, gira vuba. Abakuru barashaka amafaranga, urebe ukuntu bagiye kumurya iby'abapfungo birirwa muri abapfumu. Cyangwa ngaha ugira ubwoba, ugira ubwoba, ugira ubwoba. Ubwo wigira ubwoba kandi niwe uri muri mukanga do. Ubona amafaranga bakayashyira mu gicumu. Bugiye bugenda bikurikirana bugiye. Ehe. Ugenda karindagiye. Urabakubitwa n'inkuba agenda. Ubaye amafaranga. Sha. Ubu ngubu umugezi ndawubonye. Ubu ngubu umubyizi ndawubonye. Ararararararara. Ndetse buriya kizayazana sha. Urasa yandi kizayazana cya gicucu. Ubonye ngo uri gusiga aya ngaya n'andi uzayazana. Kuva n'aya ngayo uyazanye n'ayandi uyazayazana sha. Ubu nikireba ukuntu kiza kinsanga ameze. Cyangwa urongorera akazi ngo ni umupfumu nyawe. Ubwo ko ntabwo cyavumbuye ubu cyabonye ndi umupfumu wa nyawe koko. Umuntu nkanjye umeze gutya koko cyabona ndi umupfumu, ibyapfubirirwa n'abapfumu koko. Byapfubirirwa n'abapfumu. Bivuga bibuba. Nyuma yo gukora akazi sasa yaje telefone. Akazi karangiye. Yego sha Sabrina. Yego sha Sabrina. Umeze ute se man? Aho nyine wa mugabo yaje. Rwa rucucu rwaje. Yaje ariko namukoreye. Namukoreye tu. Yansigiye makeya ubwo urumva. Yansigiye dukeya nyine nawe urabyumva. Ubwo sinzi ko turi bubonane ngo tugabane ayo yabaye nsigiye. Ubwo turabona gute ngo nkukaragamo makeya? Yego. Wamuciye amafaranga? Oya, wamuciye amafaranga yuzuye cyangwa wamuciye nikoye, wamuwembekirije? 50,000 bya avance. Yabaye nkarazi ibihumbi bya senga sengani bya avance. Okay, nta kibazo, ndashaka kukibona reka tuyagabana, ariko mva ube wabikoze neza, ukoze. Ube wabikoze neza, ndaje turebe ko twayagabana. Yavuze ati utamenya yuko utari we mpanga. Uzi ko yambwiye ko azajya nzanana n'abandi bantu bitewe n'ibintu namukoreye, ibitangaza namukoreye. Ndagira ngo ukurikire. Namukoreye ibitangaza, namubwiye ati rwose ngiye ngomba kugukorera ibintu bikanyura mu nzira nziza kandi Kandi ndamukorera ibintu, namwijeje ibitangaza aremera, urumva? Aho wowe ikintu uzajya unkorera ntazajya kugeraho, ujye uhindura ukundi kuntu. Asiraza kugira ngo uzajijisha wiyoberanye. Sawa sawa ye. Wigira ukuntu nkaho mbega nabikoze ho. Aka ni aka ubu tugeze kuri episode ya 15, bantu bakuru, ndacyabakigezaho filime. Erega Cobra nababwiye ko nzabagezaho ibintu byiza. Ubasobanura cyane, nyiri sauti, nyiri ijwi, nyiri ubwiza, nyiri ubuhanga, nyiri ubumenyi. Agafilime turimo turareba tugikomeje, n'ibindi bice biraje, bakita Uwarusomye. Studio yabakoze bayita Cobra Empire Studio. Uwiringiye Imana Damuru ni Sabrine, wa mukobwa ufite amatako, amatama n'amataye wabonye. Nizeyimana Jean Paul niwe Kagango. Hakizimana Venusi niwe wakinnye yitwa Bruno. Mugisha Eric niwe wakinnye Regis, umusaza wa Bruno, wa Sabrina. Nyirabera ni Nonsiyata. Sandrine bamwita Reya. Alright, mugenzi ni Mike gasoza turi agafilime kacu keza. Tugakomeza, alright, wa Kwetu TV. Umusoza cyane wa nyiri sauti inde Cobra, nyiri igihagaro gihangara bitatu amakosa shebuja kwimushingwa ngirero, wa musore ubasumba haba mu bwiza, mu bwenge no mu ikofi. Alright. None se sister, kuma muri ibyo twaje umunsi wo kubikora? Uwiringiyimana Damuru niwe wazanye story y'ino filime. Neza ubwo bwose. Ari hano, aricaye arimo araganira na musaza we. Tuvugana. Icyo twajemo mwese nyine mufasha. Uwayanditse ni Uwiringiyimana Damuru. Rwose ubwo. Uyu mukobwa nyine nyirizina, Cobra Empire Studio executive producer. Alright, turategura. Tugomba gushaka ukuntu ibibazo dufite bikemuka. Uwanayiyoboye nyirizina ni Uwiringiyimana Damuru. Iryo hoho, iryo hogoze, ayo mazi yatekewe, amazi ya nyanja, urumva? Ziriya mpapuro tugomba kuzi Icyamamare editor ni Cobra. Tugire vuba vuba nyine, hakiri ibibazo, ubu ngubu turi kwitinda. Arimo araganira na musaza we, bapanga deal. Guhubuka, umva, nta bintu byo guhubuka, urumva neza? Ati nta mpamvu yo guhubuka. Guhubuka ugasanga ibipangu yacu yose irangiye. Ushobora guhubuka ugasanga gahunda urazishe. Ahubwo bikarangira tunisizemo n'ubuzima. Iyi ahubwo bikarangira tunapfuye. Ni umupangu muzima rero tugiye gukurikizaho ubu ngubu. Umbwira ko tugiye kubigenza aho kugira ngo amusobanurire, yaramwongoreye mu ibanga, barapanga. Regisi arishima, amenyo arayanika. Noneho barimo baradutegurira iki katurore mu ibanga rikomeye, baragambana. Regisi arishima, mama shenge, dore agatama baby, dore udutama, dore udutama. Bakita kajufuri. Woja, alright, baragambanye, baragambana. Kagango rero kabuza buriya kababayeho we, ariko siko abantu bavuga ngo abantu bajya inama na ngo inyoni zijya inama, abarinzi bajya inama n'inyoni zijya izindi. Ubu abo bantu ibintu barimo baragambana birabahira katurore. Mushiki na musaza baraza, ariko iyo bari kumwe hari uwundi muntu barijijisha ku byo wagira ngo ntabwo banaziranye. Ayiwe, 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 arayura. Hey, uyu mugabo ni umugome shaho. Uyu mugabo ni umugome shaho. Bamwita Kagango, urumva? Reji! Regisi! Zanira amazi shaho. Zana amazi hano sha. Regisi! Regisi we! Agiye kuzana amazi? Afite na mushiki we, yarantumye amazi. Agutumye amazi? Ahubwo tugize amahirwe. Tugize amahirwe. Tugize amahirwe. Tugize amahirwe. Yanzaniye nkwereke. Genda uyanzaniye nkwereke katore. Hey! Uno muhoro kagira imipango myinshi, arimo arapanga gaki. Amazi arayazana. Uretse gato. Uretse gato nkwereke sha, uretse gato nze nkwereke. Hey! Katurore. Hey! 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 Ageze gutya araza. Hey! Hari ibyo yashyizemo. Kirayenga ariko. Ko kitayenga nayo kirayenga, ariko wowe tuzi nicyo kinini. Aratuguza, aratuguza, araduhanga. Aya mazi ugomba kugenda ukayamuha. Genda uyamuhe. Sinzira ukabona ziriya mpapuro. Genda uyamuhe asinze, tubone ziriya mpapuro, katurore. Fata, ariko aragufata gutya. Akagufata wa gitutu, genda ugenda gapfu. Icyizere nicyo cya mbere, nta kibazo. Okay, icyizere nicyo cya mbere. Ziriya mpapuro kuko tutazibonye, mama noneho yatwica, ndakurahira. Ziriya mpapuro tutazibonye, mama yatwica. We mushyira amazi, we ko mutabanguka sha, mushyira. Genda, genda umuhe, genda umuroge, genda umuroge ho. Njye mbona ab'isi bavunwa n'ubusa. Ako karirimbo kanditswe n'uno mugabo. Erega geraho gakoze, bagezeho ibintu byinshi. Dore uyu mugabo, dore uyu nguyu mubona, uwo w'umugome kagango koko. Hey, niwe wahimbye ako karirimbo, ni n'umuhanzi. Dukundana bagakunda, ntacyo babikoraho. Amazi barayaza, tereka aho ngaho. Banishaho. Ese uri mu bicyo? Uri mu biki? Hari ibintu ndimo ndakora. Sawa sawa, ngo tumuka, genda, genda. Uno mugabo ushavuga nabi aranyegera gutya, afite y'amazi asomaho, karabaye. Hey! Oho! Hey! Arongera arasoma. Ah. Kandi shangurozi buryoha kubi ku bantu baburiye. Kubona umugeni. Hey! Hey! Nari mpfuye pe. Ati nari mpfuye pe, inyota yari impitanye neza. Iyi arasa neza neza. Hey! Yewe, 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 yewe. Ariranura. Gutaha nijoro bya buri gihe nabyo rwose. Gutaha nijoro bya buri gihe kweri. Ayiwe, reka ze nka turebye kano gafilime. Arararararararara. Ararararararara. Mana we. Mana we, atangira gucika intege, atangira kunanirwa, atangira kwisinziriza. Ayiwe. Akarimbo katabisi, abisi ni babi. Banga kubona umugeni akira, banga kubona umugeni akira. Banga yuko umuntu atera imbere sha. Hey! Bakiri aho. Kundira nta n'uwa. Nta muriro yagira gutya, araza Sabrina. Uretse yaguhanze igena byose. Sabrina ahageze arareba asanga se wabo yasinziriye, katurore. Ese imipanga yabo irarya? Hamwe aromboka. Hari abagufi. Hey, dore gusuzuma. Barebare. Sabrina aransetsa. Sabrina sharoroshye ahari, niko ashobora kuba atoshye tu. Hahirwa sha, hahirwa rwose rwose, ni izina ry'Imana wumvise sha, ni ukuri hahuriye abazijejerara uko yakabukaguye arakabuka, aramukangura, abona cyasinziriye. Dore ubwibone. Cyasinziriye. Okay, akarembo katabisi, abisi ni abagome, ni babi. Banga kubona umugeni akira. Aranamunosha, amurisha inyungu, taramubabaza. Banga kubona umugeni akira. Ubugome bwose, kaze nkwereke. Yes, wasinziriye. Yes, yes, yes. Ibaza yasinziriye, ibaza yisinzirije, ariko twabonye amazi arimo ikinini, katurore. Agiye gutya hano, nkwereke mwana. Umuti wakoze yarangije. Byakunze. Umuti wakoze, yasinzire wakiniwe. Gusinzira. Ikintu ugiye gukora ni iki? Uri kumva? Jya gushaka impapuro. Genda ushaka impapuro. Kandi urumva? Inzu yose turayisaka. Inzu yose uyishakashaka no munsi y'igitanda, urumva? Umera nk'inyenzi irimo irunguruka mu gicuma cy'engero iri munsi y'ikinonko, wumvise? Kidogo, urumva, ngiye kugucungira. Ushakashaka umera nk'imbeba iri mu nzu hose hose uheregete. Irukanke, shaka impapuro mu buriri, munsi y'igitanda, ahantu hose. Ahantu hose ushakashake no munsi y'igitanda. Irukanke ujye mu cyumba cye. Gera iyo mu cyumba cye nsigara ngucungira. Hey, ese birarya cyane ntibirya? Katurore akaririmbo katabisi ni babi, abisi ni ababaya. Banga kubona umugeni akira. Babazwa no kubona Cobra nimba ntera imbere. Kubona umugeni akira. Ariko amenyo y'abanzi banjye barimo barahekenye, bagiye kuzayamarira mu nda, niyo makuru mfite, kuko njyewe Imana, njyewe ubuhanuzi bwajyaga bumanuka buri gihe, bavuga ati: "Uzakwanga nzakwanga, uzagukunda nzagukunda, mwana wanjye." Imana, hey. Icyo nshaka ngomba kukibona. Ati: "Icyo nshaka ngomba kukibona." Ngomba kuba impamo. Ibyifuzo byanjye ngomba kuba impamo. Ibyifuzo byanjye ngomba kuba impamo. Mbanyi bwawe n'ubugome bwawe sha. Ubugambanyi bwawe sha. Ngomba kugera ku iherezo. Ugomba kujya ku iherezo. Cunga. Ati: "Ndagucunga." Katurore. Ubu si Ubu si ibi ngibi, Regisi twakabizanye. Kumbe Regisi wasanga atazi isi no gusoma. Ewe datuzi ko wa muhungu ari inkandagira bitabo we. Uri hose ndashaka. Ati: "Ndashatse ahantu hose, ndabicakanywe, ndabizanye." Menye atazi gusoma we, nta ewe data we. Ese nibyo? Amazina n'ayandi. Aya mazina nayanditse, disi ntabwo kizi gusoma cya Regisi. Amazina. Amazina. Ibitari. Uzi ko ari byo we? Nk'iki shyamba. Iki ni icy'ishyamba, mbonyeho ibiti. Ikintu batandukanye ko byose birimo. Regisi ibitabo byaremereye. Uzi ko harimo na kimwe cyo ku muhanda? Uzi ko ari nacyo kiri cy'umuhanda we? Hari n'iki? Icy'inzu nicyo tutari kubona. Ubu nta Regisi arimo aragishushanya cy'inzu tu, kuko gusoma byaramwihishe. Ni ikihe nzu ya hano? Ah, turabikoze none. Ah, turabona turabikoze tu, batajya guserebura. Iki ni cyo kimwe cyo mu kabande. Iki ni cyo mu kabande. Ni gute nabyizera? Uzi ko kino ari cya kindi cy'ishyamba? Ye. Aha. Hano umva. Ariko rwagize no kureba, mbonyeho nanjye ibiti. Ubona? Uzi ko iki Turabikoze pe. Hey, bwa nyuma na nyuma bageze ku mugambi wabo. Ese barawucikana bimeze bite? Baraserebura, barahoberana, mama shenge. Uragakubitwa n'ivu ugapfana umuruho pu, uragakomba urusyo. Tujye kubisha hano. Tujye kubisha atarakanguka. Hey, barabitsindiye. Ese koko Kagabo ko ari umugome, aramutse abafashe byagenda bite? Kagabo ko yabakubise ubusingizi. Ayiwe, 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 ayiwe data we, ayi i arakanguka. Hey, kanyukumve ahanagura n'ubutuna, ihofora ubutuna. Umutwe we. Ayiwe data we. Ayiwe data we. Kuva umutwe uremereye ra. Umutwe ko numva urimo urandyara. N'amazi natumye ntayamaze. Amazi siraba, arongera ariroga, uraca kujya kigasinzira. Nimba ari ibibazo byinshi mwana. Nimba ari ibibazo, nimba ari iki? Sasa arabura banywa ibinzoga, ubona ukuntu ari abahatari. Hey, umuti wa hangova ni izindi nzoga. Ubundi niko biba bimeze, nawe yongeramo. Uza. Aze mpamagaye Rukabuza sha munywanyi wanjye. Kiriye reka aya madeni y'abandi ntayavamo. Ameye amafaranga ariko aya madeni nayavamo kabisa. Yewe yewe yewe, ako rero wagira ngo bisanzwe pe. Arongera ariyoga aya ara telefone. Yesu Rukabuza nshuti yanjye. Yewe Kakabuza mwanyi. Bimeze bite, bimeze bite? How is it, how is it? Ni amahoro. Ye, ni amahoro. Natwe turaho. Natwe turaho. Sha rero mu mwanya wanjye rwose nagize akabazo, nagira ya mafaranga umwana yakuzaniye, urebe ukuntu wanyohereza, ndebe ukuntu nakemura. Turagira ngo mbe kuri ya mafaranga rero yakumpereye. Ni ukuri za miliyoni 5 ndumva nshaka kuzishyura, afite amadeni menshi. Ati nyohereza za miliyoni 5. Yesu, hey! Ibyo bintu bivaho ni ibya nyabyo bibaho. Ubwo si ibyo bintu bibaho? Urumva naba nkubeshye? Urumva nagukinisha mu mwanya wanjye? Njyewe nahaye amafaranga miliyoni 5 Reya, muhana nimero zawe ku gapapuro ugishe, kandi yarakuvugishije, hamagara murahura, arayaguha. Nuko ntahe karabaye. Wowe ibintu mbwira, yaba ari ukuneka, yaba ari ukugira ngo nyumve, ntabwo mu mafaranga imikino igizamo rwose. Mu mafaranga nta gukina n'amafaranga sha. Mbabarira rwose unyohereze amafaranga, cyangwa se nimba nta n'uwanjye ufite, nta n'umwana uri aho ngaho, mbwire nze nyitwara, ariko mbabarira ukagenda. Mbwire nze nyitwara, ariko reka kunkinisha. Hey, hey! Kabuze. Reka nkubwire ukabuze. Bamubwire yewe data we. Yewe data, iga data we. Inama zose wangiriye, amanyanga yose wancoyemo, abantu bose twahemukiye, aba twahemukiyemo, abo twahemukiye si bakeya, miliyoni zanjye 5. Hey, umpejeje. Nahomba nabi, nawe nkagutuma bakakwica. Yewe data, abagome ntibagira kode, ati nanaguhitana nawe wibeshye ukampeza. Hey, biragenda biteka tore. Ubundi wakigwagiwe ngongere. Abagira inama amakarita yase batangiye gusubiranamo. Bakunde mu rukomo ry'abantu, ubundi inshuti nkayo ibaho. Karabaye. Ariko sha buretse. Buretse sha. Nubona utazimpaye, ndetse nubona utayampaye, nuko nawe utaramukurira. Nurara utayampaye, nawe ndarara nguhitanye. Hey! Wakigwagiwe. Hey, gakubitwe n'inkuba itagira amazi, gakumbuza iryoheye nyigufuri wampimbiwe. Hey! Kagango ni umugome. Hey! Asa umutwe. Ayiwe data we, ayiga data we. Arantesha umutwe. Mbega mbega mbega. Noneho mana yanjye, kuko ndabigenza nte? Ndabigenza ntera. Ntacyo ni ukurambwira, ni inkinamico akiniraho. Ariko ni urunana arimo arankinira. Ni iki ibi, ni ibiki koko? Ibyo ntabwo mbisobanukiwe. Gusa uko biri kose, reka nshake icyo gukora, nimba nkinisha ankinishe, nimba ari ukuri ubwo ni ukuri, ko icyo nzi cyo agenge. Agenge. Hey! Gusa nsigaranye iyihe nzira ra? Kagango. Hey! Uretse kuba nafata icyangombwa cy'ubutaka nkakijyana muri banki, Ho! nkishyura abandi. Ati ngo waba afata icyangombwa cy'ubutaka akajya kukigwatiriza muri banki bakampa amafaranga. Ese koko arakigeraho? Bimeze bite ko twabonye ibyangombwa byabo babitwaye? Icyangombwa ahubwo mpite njya kurisaba. Ati reka ndebe ibyangombwa njye kuguza sha, njye gufata imyenda n'undi, uyu mutungo si uwanjye, njye kugwatiriza ibyangombwa by'abandi hasi Kigali we. Amaze kubibura nagira ngo ndebere, dore guta umutwe. Yewe data we, ega data we. Ibyangombwa by'ubutaka. Ibyangombwa by'ubutaka bigiye hehe? Aho sinahashatse ndabibuze. Ndabishatse ndabibuze. Ntayo. Mana yanjye, ubwo ku bibazo byose by'isi yose n'iby'abandi bakagize nijye ari kubigira. Ubu n'ibibazo by'abandi bose nibyo byirundiyeho koko. Ngo byagiye koko. Nta ninde wabitwaye ra? Byana se ko byarangaye bakaza bakatwiba. Iriya micuko se buriya niyo yarangaye baratwiba kweli? Ngombwa byonyine yaba aragamije iki? Umuzi wakwiba ibyangombwa se abaho? Ibikarita se ntibintera weragize. Weragise. Va hano wa mukaritasi we, mwicare hariya vuba. Bireba gusa. Saburina hari ukuntu yambara ka paketi. Uduhamagaye n'umujinya, bimeze bite? Mubwire kandi mube neza mutuje. Mwigize ubundi noneho ntabwo muva. Tukubwire iki se, twakoze iki? Iki se kandi? Tudusobanurire. Aka kanya nta n'ikintu, nta n'ibintu byinshi tuvugana cucumu, nona mitima ibyangombwa byanjye by'ubutaka. Ubu buno muhite mumpereza ibyangombwa byanjye by'ubutaka. Ibyangombwa byawe by'ubutaka? Mumpereze ntawe. Ibyangombwa byanjye by'ubutaka. Mumpereze none aha ngaha. Mbese ujya kubikora tubwiye turaza turabikubika. Ujya kubibika se yaratubwiye ngo tubikubikire, niko ye. Ariko ntasuzugura. Gute ntasuzugura se? Saa mungana bavuga ku babyeyi nka bariya ukabura agasuzuguro. Ariko se ubundi wa mugani wawe byuka ku babyeyi nka bariya ukabura agasuzuguro, kandi uyu nguyu ni se wawe, ibaze nawe ubwo nawe byanze kuza agasuzuguro aragafite tu. Ibyakugira byose. Washinyika wagira. Erega inyana n'undi inyana ni iya mwene, ntayimiye yakabara. Ubundi nubona imico y'umwana uzamenye ko n'ababyeyi byanze kunze ako kantu karimo tu, wenda niyo kaba ari gato ariko kaba karimo. Ute icyo nyine ni ibyangombwa byanjye. Icyo nyine ni ibyangombwa byanjye. Ntabwo tuzi ahantu biri. Ibyangombwa? Tuzi ahantu biri. Dushaka kumenya ahantu ibyangombwa. Ushaka kumenya ahantu ibyangombwa biri? Uhambwire, mpereza ibyangombwa Dushaka byanjye. kuhamenya. Mpereza. Mpereza. Bwire rwose ahantu ibyangombwa byawe. Maze mbikubwire ahantu biri, ngukuragaho kunnyo ku muhumetso. Rero ntabyo ijana. Basi reka ndeke kukubwira uhagaze, ahubwo reka nkubwire wicaye. Icara nkubwire wicaye neza, nkukurugutire wumve. Kareka nkubwire. Nkubwire. Ako gasuzuguro. Batajya kurwana. Umusaza ashaka kubona n'imbaraga yifitiye. Icara nyine, ibyangombwa urabibona, icara. Nicara hariya, wowe urayicaza. Uranyicaza wowe washa wakana we. Ibyangombwa bikajya Icyo nimba utabishaka reka nkureke. Bikajya ntabyo usanga. Reka nkubwire, ushaka ikintu cya mbere, ushaka ibyangombwa byawe. Ngombwa nta kintu turi kuvuga. Icya kabiri, ushaka ibyangombwa byawe byahiye. Ushaka kumenya ibyangombwa bye byagiye. Rwanda sigaye twicara hano turi kurwana na Ariko se yarwaniye kubera iki? Wakwicaye hariya, Regisi nawe aramufasha. Biriya byangombwa wari ufite ntabwo byari ibyawe. Ntabwo byari ibyawe gwiki? Urumva? Kamubwire. Akubwira Sabrina. Wowe. Ikintu ugiye kumva amatwi Wowe. yawe Ntabwo byari ibyanjye. Ibaze ngo Ni ibyo wanditse. ikintu ugiye kumva mu matwi yawe. Karava, ubundi ubu umuntu wakubyara aracyariho? Ahubwo Hey, karabaye. buri inkuru nziza cyane. Gukubita inkuru nziza iryoshye. Byiza, nta n'ikintu ashaka kumva. Sibyo, ibyangombwa byasubiranye ba nyirabyo. Yesu, ibyaba byasoranye ba nyirabyo. Ki umwicanyi ni wowe wacu Karitasi. Hey, aranamutuka ati wishe data wowe. Oya. Wari uzi ko tutazabimenya? Wazi ko tutazabimenya rero. Ko iminsi imaze ahangana naje k'umucakara wawe, jewe Saburina nkaza k'umucakara. Ye Saburi, igishongore cy'ubukaka cyankaza ko umucakara wawe mu rugo rwawe, wowe wakeka ko ni umucakara wawe. Ukeneye kumva n'iki cyangwa mbaza ngo uwafashije ninde, uwafashije ninde? Mbaza ngo wamfashe ninde, aramuseka. Hey! Uteye impuhwe tu. Uteye impuhwe muzehe. Uteye impuhwe, ahubwo tangiza. Umva rero, oya. Oya, buretse kuvuga, buretse. Uretse mbaze nkubwire nkukuruguture nyumve. Reka abanza nkubwire ijambo ushaka kukubwira, ubanze ubyumve neza. Urumva ikintu ugiye Oya. gukora kizi. Banza wicare tubiganire. Ntabwo nicara, umva ikintu ugiye kugusaba kuma neza, uri kumva? Ahubwo uvuga ngo genda nimba nta suka n'igitiyo ufite, genda ujya gushaka ahantu utira isuka n'igitiyo, ujya kwicukurira imva. Yesu, ngo ati shaka ujya kwishyingura. Niyo wishe data. Data wamwicanyi we. Ukeka ko rero naje kumucaka. Mwana wanjye, icara tubiganire, mwana wanjye. Tubiganeho, muzatajya kumutera inzoga. Wowe wicara nkubwire ko hagati kuko iyi nzu ni iyanjye. Hey, aticara ahubwo wowe nkubwire iyi nzu ni iyanjye. Uzi umuntu wafashije mukubwire? Uzi umuntu wamfashije? Wafashije. Hey. Mbaza ngo Regisi. Baza Regisi. Ubwo izi ngo waramutoraguye ku muhanda. Uzi ngo waramutoraguye rero. Si ni musaza wanjye ko ntanyibere. Ni musaza wanjye ho. Utinye twaguteze agatego, uzi ngo Regisi ngo ni umuntu watoraguye. Uzi rero ngo waramutoraguye Regisi, kubita hano rata. Yewe, we nta makuru ufite aho. Hey, baramumeneka, baramuseka. Amenye kaguteze agatego kagukinye umukinnyi, wamubonye? Ati wamubonye? Musaza wanjye. Uyu ni musaza wanjye. Noneho. Noneho bigira ikintu ukora. Ikibyimbye kimeneke noneho. Eke urumva naranakubeshye, noneho kwanza umva ukuntu nakubeshye. Umva akajogo. Hano ndakuririra. Umva akajogo. Ngo yarantoraguye. Ceceka, ceceka. Nanjye mfite mu rugo. Nanjye mfite mu rugo, ntabwo wantoraguye se nyine. Kwereka ko iwacu nta iwacu turahafite, najya rero nagutubure nari uvuga ngo panga ni ibintu nabipanze igihe kirekire. Ati ibintu urabiteguye, umukobwa afite ubwenge, afite ubwiza, afite n'amafaranga noneho. Ntadapfa kubeshya. Bana, tubiganireho tubikemure. Nta bintu byo kuganira kuko Tubiganireho. Ahubwo ibyabaye. Mwana wanjye, mureke tubiganireho, tujya kubatera inzoga. Hanyuma mureke tubikemure byose bigende Niyo mpamvu neza. ushaka kwicara, icara bwa nyuma kuri izi ntebe, kuko izi ntebe ni izanjye, iyi Ati ntebe ni intebe bwa nyuma ko izi ntebe ni izanjye, ngiye guhita nkutumura. N'uyu nubwo namutoraguye ko namufashe n'ubundi y'umwana wanjye. Ah, n'ubundi nubwo namutoraguye ariko ni umwana wanjye. Abana banjye ko ntabanga rwose, mureke tubiganireho neza. Zamwakeka gango. Mbese ubundi murabona mutora najye? Murabona najya heza? Kuko turi abana bawe, kuki wishe data waturera batwaye Oya. imitungo? Ayo. Ah, kuki wishe data kutwarira imitungo? Oya data, none cyangwa Noneho twe tugize ibigoryi. Imitungo yakuze nayitwaye gute kandi nayibarezemo? Nayibarezamo, ntimwariye mugahaga. Muri twese tuvuga ko mama ntabwo yatubatumurije umwana. Mama yabayeho nabi. Yego nyine, ibyo ndabyumva. Ibyo ni ibintu. Niyo mpamvu rero mwicare muze tubiganireho, tubishakire umurongo, noneho tunajye n'inama. Umva ijuga, umva ijuga, umva ijuga. Imitungo y'iwanyu mbafashe kugira ngo mubone umurongo wo kuyibamo no kuyikoresha. Bafashe neza mutazayipfusha ubusa mukayaya mwabana mwe. Nta kindi kintu utari uzi ukeneye no kumenya, amafaranga ya 5,000,000. Hey! Ntabwo zagize tukabuza. Miliyoni 5 zo twazikenyereyeho. Twarazitwaye ubu. Yesu, hey! Ikintu cyose wari ufite, icyitwa Ikintu gisigaje ni ukwangara mu muhanda. Ikintu gisigaje ni ukuririmba bya bintu ngo rwambonye bahumwe. Ndamutungaza ubundi ibindi byose twakakugire niyo myenda twafaye. Amafaranga miliyoni 5 ahangaha. Miliyoni 5. Ushatse kuvuga ko za miliyoni 51 mwazikenyereyeho? Baje baguteraga ubwoba kuri telefone, ni twebwe ari amafaranga yose turayafite. Yose twarayariye, urabona ntakeye. Urumva, turayafite. Turayafite. Neza, wishe data. Wishe data sha. Wishe data, mbona ko tuzakureba tukakwihorera ngo ugire ikintu ukora. Ngo wagire icyo ukora se, twarakuze di. Aha njyana musaza wanjye cyangwa Umukobwa arikaraga koko. umupango wo kutwica. Ariko uyu mukobwa ni mwiza byo. Bana Ntabwo ndi bawe. umwicanyi. Bana bawe. Kandi munyumve neza. Kibi nyabingi. Munyumve neza. Ni dayimoni, shitani. Irahabura bareze nabi. None ngo abana bawe ntabwo watureze nabi. Ntabwo watureze nabi. Kandi mubyumve. Urugomwe. Amakuru akaba ari ibinyoma. Uri shitani, dayimoni, Ibyo ntabwo ari Oho. umwicanyi. Ubundi kuki mwe ntabanje kubikwiye kuri umwicanyi? Mbese ko ntabishe? Kuki mwebwe ntabishe? Kuki utangwisha ariko dushobora wigambira inshuro nyinshi birakunanira kubera ko Oya rwose. ntabwo twumva dupfa gupfa wari uzi ko Oh, noneho Sabrina arimo aramubwiza 81, ibi nibyo bita 81. Ugende wangare, ujye ujye kwangara mu muhanda iriye. Ugende wangara we marine mu muhanda asikegare we. Ngo nabi. Izi marine y'umusaza. Kundi mwagahita tumenya ko ninjye namushatse ni umugabo w'mama umunshinza ngo yabayeho nabi. Yarangiza ajya kwirakaza, hey hey hey! Muzehe baramucakira, nta n'imbaraga yifite disi muzehe. Ushaka kunkubitira mu nzu yanjye? Ushaka kunkubitira mu nzu yanjye? Nabyo mfite bwo kumukubita. Ntatora umagi wawe. Nta bushobozi ufite bwo kunkubitira mu nzu yanjye, ntatorome. Ikintu kimwe nkubwira. Regisi ararukase. Rimwe, kabiri, gatatu. Wareshwe. Rimwe, kabiri, gatatu, tumuka hanze muzehe. Baje kujya muzehe hanze asiga inzererezi asigariwe we. Tu, genda ugere wa sekibi. Bakubitwe n'inkuba gapfana umuruho. Tu. Pu! Uragapfe nabi gapfana umuruho, gapfupfuka nk'ikinyamwoyi. Hey! Muzehe disi nuko zamwakiye muzehe. Aka gafilime kacu kageze ku musozo. Bantu bakuru, mwari mwambwiye ngo nkakombayininga nkabahereze kose kafungiye hamwe, birabaye. Iyi filime bayita ngo iki? Bayitaga Uwarusomye cyangwa se Urwishigishiye ararusoma. Channel yayo bayita Wakwetu TV. Ntugere udakanze subscribe. Ndabona ushaka gukupa wa mukari we, ntukupe udakanze subscribe. Alright, haha, umusobanuzi cyangwa undi basubaho ngo izo bwenye no mwikofi bamwita de Cobra.